Mugore wanjye, ni byiza, ndagukunda. Unyita umwana pe. Njyajya muririmbira, mukorera icyo ushaka cyose, urumva? Muririmbira Wowe akaririmbo gabanya se. amagambo rero, uri kuncura umwuka. Umugore wanjye koko, nzajya kuririmbira, ndirimbira umwana wanjye, umbwira ngo kugucura umwuka koko? Ngareka ngabanye amagambo maze umbwire icyo ushaka, ushaka iki? Ubundi se ndi kumva nta kintu nshaka. Niko. N'akantu wowe urakandagura izo nivo kuri gukandagura. Erega uyu mwana wanjye ndamukunda, ariko buriya tuzamwita ndera, eh? Tuzamwita uko ubonye. Uyu mwana wanjye nzamwita Kariza, nzamwita Gasaro, nzamwita Isimbi, nzamwita iki? Navuka ari umuhungu? Namwita ari umuhungu, navuga nzamwita Intwari. Uyu mwana we wanjye. Nzanira amatera manza niryamiyeho, ndi kumva n'umuntu. Oya, icyo nababwira cyose ntakigukorera, ugira ngo se reka ngire nyikuzanire. Nawe agira amagambo si ntabwo babona ko umuntu yinaniriwe kuza ari kuvuga amata tebuka. Chérie, dore nayizanye, wowe kagira Imana mwe, wowe kabyara impanga 5. Shyiraho. Akira, ushyiriyeho amata. Shyiraho neza, shyiraho ibyo ushyiraho. Reka ngushyirireho, kagira Imana, ntaryama. Ubu se uzanye matera nta n'icyo kwiyorosa, umuntu araryama ataniyorosa? Burya na gutya burafata kuka muryamishe se. Aho yazana icyo kwiyorosa. Reka nze nyishake n'icyo cyo kwiyorosa. Ntabwo narabwiye ngo nzaguha icyo ukeneye cyose, wowe kagira Imana we. Niko. Reka nkorose, reka nkorose, wowe kagira Imana. Niko, kugira ngo se wabura icyo ufite? Nta kintu wabura, nta kiyorose. Ese Niko. ubundi ibiryo byarayemo byagiye hera? Ushaka uturyo twaraye? Oya, ndaza kugutekera, sibyo? Ubwo ari wowe wabiriye? Oya, mu gitondo Ubundi naturiye. uyu mwana ntuzamurira mu Oya, mu gitondo uturyo twasigaye naturiye, ahubwo urambwira icyo ushaka, ukagira Imana. Ariko wenda yawe yo nayo ni umunsi. Genda unzanire ikara mbe ndi kwirira rero. Ushaka ikara? Chérie, reka ndikuze, narabwiye ngo ikintu cyose Kandi wansa. uzanire itarahiye neza. Ikara reka. Uraramuka uzanyeho iri itaka, urarirya wenyine, ufite shinge na rugero. Uzane ikara rimeze neza, kagasi cyamete nako. Ese ushaka ikara? Nakuzanira umufuka wose. Nako hari ubanza nawe uraryaho. Niko, tuzaba cyose nzakiguha, nkusaba ikara rimwe nkuzanira ngahakira. Ubu se kuki ukagira Imana. utazanye rya rindi riba rifite ibintu biri gukengerana, rya rindi rya nturu z'inturusu? Genda uzane irindi na Cyangwa kuzanira andi? Uzane rinini kandi. Aya nakamushimyemo. Uzana rimwe rinini, rimwe kandi rinini. Reka nikuzanira, ukagira Imana we. Reka nzagukorera icyo ushaka cyose. Ubwo kugenda ukareba ikara ryiza riryoshye byakunaniye? Ayo makara uzanye uri kubona adafite umunyu mwinshi. Zana ikara ryiza rinini riryoshye riri gushashagirana. Uriya nawe. Si we. Yewe, Mana we, iminsi umva iminsi nsigaye. Noneho narikurebeye, chouchou, mon bébé, chouchou chéri. Sinkubwira ngo uzane ikara rinini? Ii, narakuzaniye. Uzanire. Ah, kagira Imana. Dore iryo nijya ngo utuma ujya ureba irifite tuno tuntu turi kurabagira. Oya, nzajya ndikuzanira rwose. Nibye nurumara ufate na rimwe urye na rimwe. Bambwiye ngo icyo ushaka cyose nzakiguha, kagira Imana we. Sibyo se? Oh, mwana wanjye, mwana wanjye we, dore nanduye bamuka. Oya, ntaza Urumva kumwandura. ukuntu kari guhumura? Reka mubyinire, mubyinire se, intwari yanjye. Oya, njyewe. Oya, ihumuriza, ntabwo ngwaye ngo urye utanaruma aho. Biraryoshye, rimeze neza. Niko. Genda uzanire intuza. Agize iki? Hajya umwana. Uzanire inkweto zawe. Harya umwana wacu afite amezi angahe? Uzanire inkweto zawe ariko. Ushaka inkweto zanjye? Zidafuze kandi. Ushaka inkweto zanjye zidafuze? Ese narakubwiye ngo ikintu cyose unsaba, do umwana wanjye kuri salute. Ufite amagambo menshi nawe. Ah, ibi nabyo ndabihaza ariko wazibuze. Wazibuze ra, nze nzirebere. Oya chérie, sinzagutindira, dore nazibonye inkweto. Dore, dore kandi azanye izanjye, zana izawe. Hey, mbese. Nagize ngo mbwiye izawe ukagira Imana, sinarimbizi. Mwana, ameze nk'itabi ry'induga. Ewe ewe yewe, mama wambyaye we, mbega imvune z'umubyeyi! Wazanye izo nkweto cyangwa ukambwira niba utarazizana? Chérie, ntukababare, nazizanye. Dore za nkweto nyinisha umupira. Ntukababare, ushaka inkweto. Zana hano, zana rumwe, urwo rusubizeyo. Usubizeyo? Rusubizeyo. Urugo ntacyo rurarumaza. Rusubizeyo. Si umugore wanjye nzamumara. Ahubwo nzanire icupa ryo guciramo, ndi guha, ndi gucira ahantu. Ewe. Ingira neza, imanuka neza, umwana wacu atagira icyaba. Cyangwa ndi kumva izi zitari no guhumura ukuntu nabishakaga. Genda uzanire ya masogisi wawe wambarira muri bote. Icyo kuzana Za amasogisi? bote ujyana mu kazi. Izi zisubizeyo? Oya, nazo uziretse. Ukagira Imana. Urwo rusubizeyo. Oh, mugore wanjye. Uru rusubizeyo. Eh, urwo nusubize. Kitaba cyose nzakiguha, ukagira Imana. Oh. Hanyuma utumye amasogisi. Isogisi wambarira muri za bote ujyana mu kazi, yewe. Ah, siseme. Ah, ngenda ndume ku gakara. Aye. Yego chérie, dore nayazanye, niko ngaya. Ejo nzogera nyambare, ngiye ku hara hepfo muri kiriya gisimu ntakubonera, mbonera ko nzakubonera cyane. Ejo nzakugurira amagi. Ureba. Ugurire n'inyama. Oh. Amagi se ndayashaka? Ushaka iki? Ikigage. Ushaka ikigage? Nzakakugurira akagage. Kandi uzazana icyenda kubora. Ikigage cyenda ko nzakikuzana. Hi, Mukamana abifite araragu, afite ibyamuratiyeho. Nzakuzana icyo ushaka cyose. Nushaka unume n'izahabu, nza hara mu gisimu ducukura tubona amabuye y'agasegereti, nzaryiba ndikuzanira. Mani, kunshura umwuka pe. Hi. Wese ndo wakwicariye hariya kuri iriya ntebe. Kandi barumva naguhora ku ruhande, ntaguhora iruhande, ukagira Icara Imana. hariya, umwana ntagagushaka. Yewe, icara hariya. Mwana wanjye ntabwo anshaka. Icara hariya. Hoya, narakubwiye ngo Utanteza ibibazo. Ayiwe, kugira ngo icyo ushaka cyose nzamubyinira. Reba we, uri kundenguza kurenza umwana atazakurongera umurengure. Reka nkurengure. Murengure vuba. Hi, bakagira Imana we. Nicare hano? Icara ku ntebe. Nicare ku ntebe? Icara aho, ntaribi. Eh, muririmbire. Aya masogisi natangiye kunukira. Ah, yewe. Umwana muririmbire, muririmbire akaririmbo. Kora mu kwahuzane n'ihumuriza cyangwa uzamura akaboko. Si kugira Imana we koko. Icara hano uzamura akaboko. Mburabuza ngaho, ndabona imbaraga zinjyana mu kazi ejo. Urarambiwe? Oya, ntabwo ndambiwe, ukagira Imana. Zamura, zamura akaboko. Ngakire. Mwana wanjye we. Zamura akaboko. Muririmbira akanuma. Kuko cyo ushaka ko naheruka koga ukumva iki n'abagore nawe rero. Mana yanjye gusa, yewe. Ngakira ukora ibyo ushaka. Genda unzanire agafuka kawunga de gato. Ushaka agafuka kawunga? Cyangwa n'umuceri udahiye. None se ukagira Ese ubundi akanuma. Nzanira hariya. Akanuma. Nzanira ikibabi cy'iteke, nzanira ikibabi. Akanuma, akanuma. Nzanira ikibabi cy'iteke kuma, yewe sha, nawe ugira menshi. Reka nkuzanire, ukagira Imana we, ibiteke. Nzanira igiteka cyane nirire. Mana, ibi. Hano naho igiteke cyo kugira Imana cyose kese nzakiguha. Nkabura gusaba inyama nk'abandi bana. Nzanira. Eh, uzanire ningahe? Zana kimwe cyaba gihagije. Eh, naribonye, ukagira Imana we. Iyo nzajya kuyibyara nkuyemo umwuka. Oya, ntacyo uzaba, turi kumwe. Ntaki niko nta ngofero yanjye yisize. Zana ngo karahumura neza. Sigahumura neza rata ngo pe, ukagira Imana we. Oh, akanuma karagenda kararika ku nkombe z'ibiyaga, akanuma. Mbese noneho iyo ndirimbo ni bwoko ki? Kuririmbira abantu bazi bavuga ngo bakunda gutunuma akanyoni. Ni gutya se bayiririmba? Bayimba ngo aka numa, subiramo. Akanuma. Umva. Akanuma, mwana Jya wanjye. usubiremo, umva, subiramo. Yego. Aka numa Ehe. karitse ku nkombe z'ikiyaga, subiramo. Kanuma. Reka ku nkombe z'ikiyaga. Oya, ariko suririmba rero. Aka numa, aka numa. Kanuma. Aka numa. Ese chérie, akanuma karika ku nkombe z'ikiyaga. Yakundi wowe wundi wize ubu wakangana. Mwana wanjye. Kandi papa, ntuzatuma mbyara injiji. Umwana wanjye azaba umuhanga. Aka. Aka. Numa. Numa. Aka numa. Kanuma, akanuma. Akumva ntabwo uri Oh, ese chérie, oh. wanzaniye intuza nsoromera twa duturi turi urebe ututeza. Ushaka n'ikindi? Urebe ututeza aba ari twunzanira, ndebe ko narya. Njye mu rutoki nkuzanire? Reka nze nkuzanire udutumbwe. Nzanire. Urebe ko wagira. Nzagukorera icyo ushaka cyose, umugore mwiza, ntacyo izananira. Ese umwana nawe banza azavuka kuza, ndakurahiye aramera nk'abantu rubanza aravukana atatu yisumbuye. Ewe, ntushaka nurwuzana twinshi cyangwa utureke. Oya, gato hatubonye tutari twera. Ndikumva mise mbi. Ngeze mu rutoki do. Zanatumpereza. Akira, nabonye ikizansaba cyose nzakiguha. Nsabye ibiturituri, nsaba ibitekateke, nsaba inkweto, nsaba amasogisi, nsaba Aho amatera. Rwose manisha, ndikumva nshaka intuza. Ushaka iki kindi se ukagira Imana wowe ukabyara? Akotsi k'indege. Eh? Kakotsi kajya gasigara Boeing iri kugenda k'umweru, ndikumva ariko nshaka. Akotsi k'indege? Yego pe, nzaniye akotsi k'indege cyangwa ufate icupa ugenda uzana umwotsi w'ikamyo mu muhanda, mana we. Chérie, kumva nagakura he? Yewe, indi nagenda, ariko unzanire umwotsi w'indege. Ndakazana ku mugoroba, chérie. Oya, ntabyo ku mugoroba. Ku mugoroba nakazana, sibyo? Kaze nagende njye kureba ko Genda nakabona. uzana ako kotsi. Yego, ntabwo ndambara n'inkweto. K'indege. Reka ndakabona, sibyo? Kazane. Akotsi k'indege. Yego. Kamana mwana wa ngaho teka, sibyo? Mm. Sawa.